Man, ko ndeba ubuzima burimo burushaho gukomera koko. Ibintu burabona, ibi bintu nikizemo, ibi bintu nzabishobora koko? Reba ubu iki ni icyumweru cyo kuverisa, nta versement mfite. Man, rero ubu ngubu ukuntu gahunda imeze, ubu mfashe icyemezo, man. Iki kibosi ngiye kukinera, nanjye ngiye kukinera. Si bavuga ngo ni ukukinera? Ngiye kukinera. Ubu gahunda ndayifashe, ni ugukora ijoro. Iki kibosi ntikizongera kumfatisha. Mfashe gahunda, ngiye kukinera. N'ubundi ni hahandi narase. Ariko mana, ubu koko pe, uremeye pe, kamere iragushutse, kamere iragushutse pe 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 pe, wikuyeho kuba inyangamugayo. Ariko koko wakwibutse, ibuka igihe wirirwaga uryamye, igihe byari byanze, Imana ikakurengera, ikagutabara, ikaguha aka kazi ka moto. None ubu kamere iraje iragushutse, iguteje guhemuka koko. Ubu koko waretse guhemuka koko? Ubu aka kanya ineza y'Imana urayibagiwe. Ubu Satani aragushutse, kamere irakujyanye, iguteje guhemuka. Wakwibutse muvandi, ibuka. Yubu we yaravuze ngo azarinda ava mu isi atari yikuraho kuba inyanga. Wakwibutse koko muvandi, wakwibutse Imana yakwibutse iby'Imana yakwibutse ineza, waretse Genze byanze kuvamo, ntako ntagize, nariyirije banga kuvamo. Nanjye rero mfashe icyemezo, ngiye kukinera koko kweri. Ndebera nawe, niriwe nkatuye umuhanda, contravention ntago sinakubwira, nirirwa nkata ncunganwa n'abapolisi. Gahunda ndayifashe, gahunda ndayifashe. Uko bizagenda uko ariko kose sibindeba, ndakunera. We wa kibosi we, ngiye kukunera, ngiye kukunera, ngiye kukunera. N'ubundi abamotari ntago batuvuga neza, ngiye kucyemeza rero. Urashaka uzajya umunera? Ubwo koko ayo magambo akuvuye mu kanwa, kumunera. Ariko ubu aka kanya uriyibagiwe, ntabwo uzi uwo uri we. Bibiliya mu Bagalatiya 5 haravuga ngo: "Dore imirimo ya kamere iragaragara, ni iyi: gusambana no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, gusenga ibishushanyo, kuroga, kwangana, gutongana, ishyari, umujinya, amahane, no kwitandukanya, no kwirema ibice, no kugomanywa, gusinda, ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo, yuko abakora ibisa bityo batazaraga ubwami bw'Imana." Babarero kweri ngo abakire bino bibosi se byabuze amafaranga sha? None ubu ukoze iki? Urumva utigomanye ngo uramunera? Ubwo se bosi yabaye wese? Igihe wariraga urimo ushaka akazi, ntiwaba umukeneye? Ntiwari urimo usenga Imana ngo iguhe akazi? None akazi irakaguhaye, ngo ugifashe icyemezo cyo kumunera ngo contravention. None se niwe wazikwandikiye? Ntiwize amategeko y'umuhanda? Ikibazo ubwo ni bosi? Ikibazo ni wowe. Kuki bashaka kwikoreza ibibazo byawe bosi? Bibiliya iravuze ngo bakora ibisa bityo. Uhereye none ujye wubaha ibyo wasomye. Kandi ndakubwira nk'uko nakubwiye kera yuko abava mu masezerano ari nta mpamvu, ngo azabashukisha kubashekenga. None koko uvuye mu isezerano, ni Imana ibiku mwakwize kumenya ibyo mugomba gukora. Ese ibyo musoma ni nabyo mukora? Ese ubu muri korari uzongera kuririmba uvuga ngo iki? Ubu ugiye kujya wigisha abantu guhemuka, kunera abantu, guhemukira ba shebuja? Ndakubwiye ngo kurikira ibyo wasomye. Man, Umva, cya kibosi cyemeze, bose byaragaze, bituye mu mazu yabo, ntawe ubivuzaho induru, biraryama bigasinzira. Wowe nyir'inzu ntabwo uturije, nyir'inzu ahoraho buri gitondo abyuka gukomangira. Cyemeze, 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 ku buryo nacyo kizavuga ati: "Kabisa nahuye n'umwana aranyemeza." Cyemeze rwose. Ukigirira impuhwe se ziki? Cyarakubyaye se cyangwa warakibyaye? Ugifitiye impuhwe? Cyemeze, ugiha. Babarero kweri ngo abakire bino bibosi se byabuze amafaranga sha? Ariko babarira, ndebere, ndebera nk'uyu murezi. Ngo kamera ngo mwuka ngo raje ngo arakuganirije, ngo arakuganirije. Ngo kamera ngo kamera ngenda gushutse. Umva nkubwire, umwe mwuka umunsi nariye ngahaga by'ukuri, sha nanjye nzarebana nawe, nzakuniga ku buryo uzabimenya, abantu bose bakamenya ko nakunize. Uyu murezi nawe, uyu murezi, ibintu byo kuhora mu masengesho, muri korari, nabyo birambabaza. Umva nkwibwirire rero, Bibiliya iravuga ngo kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ubwo urumva uzabanza gukunda bosi wawe mbere y'uko wikunda. Bosi yarabanje yigurira imodoka abona kugura moto. None wowe uri inyuma ya bosi, ntabwo uri uwa mbere kuri bosi. Bosi agomba kujya arya kuyumaze nawe kuryaho, byaba na ngombwa wayabura ntabonye nayo kurya. None uri aho ngaho wowe ngo mwuka ngo arema ngo arakuganira. Nyumvira nawe kuntu aba mu mirimo ya kamere. Wigeze wumva mu mirimo ya kamere hari aho bavuga aho ibyo ugiye gukora. None si iyo wifuje umugore, si nufata ubwenge, singuzanira ubwenge bwo kumubona. Umva nawe aka kantu nari nkuzaniye ku buryo nawe ushobora mu gihe gito nyana kuba ufite kadasiteri yawe. Ubu ngubu ntabwo uvuka ntiwavutse bavuga Imana, bavuga gukiranuka. Umva we nkubwire, rekana n'uwo murezi ngo ni rekana n'ayo majwi yo barezi. Umva, fata umuntu umwemeze urebe ko nawe mu minsi mike utabuteye imbere. Guhitamo n'ukwawe, nimukurikize iby'umwuka abwira amatorero, cyangwa se ukurikize ibyo kamere yawe irimo ikubwira. Ariko wibuke ijambo ry'Imana ko rivuga ngo ntimuhereze imibiri yanyu urwaho ngo ikore ibyo kamere irarikira. Kurikiza icyo ijambo ry'Imana rikubwira.